Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha, abarinde. Uhoraho, Uwiteka umwami nyiringabo, umwami nyiringoma, umwami nyiribihe, abahe umugisha, abamwigishirize mu maso he, abagirire neza. Usumba byose, uhoraho, umwe wenyine, ise w'ibifite imyuka byose, abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Ndabashuje rero bana b'Uhoraho, kandi ndabashuje namwe bana b'umubi. Uwiteka abagirire neza, bana b'Uhoraho, namwe bana b'umubi abagirire neza kandi abaturinde. Ibyo mukora ntimudusingire. Nibyo koko rero, bana b'umubi, Uwiteka abaturinde, ariko mwebwe Uwiteka abatugabize, tubagirire neza. Twe dufite ibyo mushobora kuduha, twe dufite ibyo dushobora kubaha byabamerera neza, nubwo inda mbi uyiha amata ikaruka amaraso, ariko mwebwe ibyo mufite mwakaduhaye, tuzajya dufatamo bikeya byo kutubera amasomo, ibindi mujya mwigumanira. Ariko bana b'umubi ndabifuriza ibyiza, kandi bana b'Uhoraho, mujye musabira abana b'umubi, ntimukajye mubabera ababi cyangwa ngo mubange. Oya, ntabwo mubyemerewe. Mujye mubasabira n'umugisha, kandi aho ubona afite ikibazo ujye umufasha. Maze igihe rero nteganya kubagezaho inyigisho zijyanye no kuvuza ibimera. Hano imbere yanjye ndimo ndareba ji, ndimo ndagumira amagungu y'amazi y'amaritiro. Tukajyaga tuvuga ngo umuntu yagize ubusambo ngo arimo aramira amaritiro, njye ndimo ndamira amagunguru. Hano mpafite kaji k'igisheke, kagizwe n'igisheke cyonyine na tangawizi yonyine n'indimu yonyine. Nanze gushyiramo ubuki kuko bihita bihinduka sukurunyonyo, donc bihinduka ikintu kijya kumera nk'inzoka. Ariko iyo mbibitse igihe kinini, hari ukuntu njya nkora tisane yabyo, nkabitereka ngashyiramo ubuki, ubundi nkajya kuba umuntu nkabanza nkabishyushyamo gakeya, akabinywa akazengera, ubundi akagenda akituma inzoka. Nabonye abantu bakuru bituma inzoka nk'abana. Nuko akituma inzoka, akagera gutera abandi mu buriri, bagahamiriza, bagatera akabariro, induru zikavuga. Ariko aka kantu iyo nkanyweye mu gitondo igisheke, mbibabwire, nigura hariya mu biryo rwa hafi ya Maison Trésor, handitseho Ramba. Iyi y'igisheke ifite ukuntu ijya mu nda, ntushobora kurwara bya typhoid, ibyo ngibyo biva mu myanda n'ibindi bintu by'ibiyoka n'ibiki byose ukanywa mu gitondo. Ubu nakabanjemo, karimo karakubita gasaka, karimo karakubura gakenkemura. Kaze nagira nsonaho kwanza muranyibukije. Ubwo ibyo ni ibiki? Ibyo dufite bishobora kutuvura biri mu isanzure. Ça c'est bon. Karabyoshye vraiment ntabwo mbahaye mujya kugura kanyu. Ndashaka kugira ngo dutangire twige kwivurisha ibimera. Nkuko mugiye kubibona, buri kimera ndagenda, cyangwa buri cyatsi ndagenda mbabwira uko cyitwa mu Gifaransa no mu Kilatini, ndetse mbabwire description yacyo, propriété médicinale, mbabwire
uko gikoreshwa en usage interne, hanyuma mbabwire n'uko gikoreshwa en usage externe, none mbabwire uko gikoreshwa muri magie blanche, mbabwire n'uko gikoreshwa no muri sorcellerie, n'abaroga uburyo bagikoresha, mbabwire propriété magique zacyo, hanyuma ibindi ubundi muza kureba indwara nyinshi tujya tuvuga, indwara nyinshi tuzi zikomeye, ukuntu hariho ibyatsi byinshi bizivura. Njyewe ndimo ndivurisha no kumva izi nyoni zirimo zivugira hano muri jardin iruhande rwanjye. Ubidirishya ryanjye riri iruhande rw'ibiti byinshi cyane ziza zikaba riribumberamo. Nta mwabyumvishe? Ça chante, ça monte au cœur, ça monte dans l'âme, birajya mu mutima bikajya muri roho bikazamuka. Utazi kumva nk'aka kantu, abantu benshi nk'abo ngabo baba bafite imitungo myinshi n'ibiki, akenshi ntabwo bakunda kwapresiya nk'akantu nk'aka kari simple. Izi saha abarimo abaza amakamyo ye aho ageze i Mombasa, ayandi yapfumutse amapine muri Tanzania. Bavandimwe, Kristo yarabivuze ngo ntibasha gukorera Imana n'ubutunzi. Yabuze ukuri kabisa. Mutipe ndamwemera sana. Yari seriye. Très sérieux. Nzamubigisha aho mwarabinsabye, nzabigisha kuri Kristo. Uyu munsi tugiye kureba icyatsi cyitwa absinthe cyangwa absinthe cyangwa apusinto. Mu kilatini cyitwa Artemisia absinthium. Artemisia absinthium ni icyatsi kivura cyane. Description yacyo, absinthe ni icyo bita armoise aromatique, kikaba ari icyatsi gikura vuba, gishobora kugera kuri metero 1 y'uburebure. Imibyimba yacyo iba iriho ibibabi bisa nk'ibishinyitse, bijya kumera nk'ifite amenyo, bifite utuntu tw'ubwoya dutoya, n'utuntu dusongoye turiho uturabo tuzengurutse dusa nk'umuhondo. Kizwi cyane kubera ko kigira likeri, ubu ngubu bitakemerewe kugurishwa mu tubari, kivamo n'amarikeri. Hanyuma rero icyo batazi nuko gishobora kuvuzwa muri za armoire, ukagishyira mu hariya ukakigurisha. Hanyuma kuvuzwa muri za armoire izi tubikamo imyenda, kirukana intozi, kirukana imiswa, n'inzu zapfumutse zajemo imiswa ugashyiramo iragenda, ndetse inshishi n'ibindi bikoko byinshi. Ariko hari n'ahandi tugiye kureba noneho muri usage externe. Ariko propriété médicinale igira ni iyihe? Propriété médicinale yayo, ibyo ifite bivura ni ibibabi ndetse n'imitwe y'indabo, indabo ziba ku mitwe yayo, yitwa absinthe, Artemisia absinthium. Muri usage interne, absinthe ikoreshwa mu kuvura atonie digestive. Atonie ni indwara, ni manque de tonus iyo nyama igira, igacika intege, manque de contraction, ni contracté, ni atonie digestive, gastrite na spasme de l'estomac, ndetse na trouble hépatique, indwara zijyanye n'umwijima. Refraturance, kugira imyuka mu nda. Burya abagabo bamwe barihangana cyane, cyangwa se abagore, kuryamana n'umuntu muraranye agatura ubwangate kabisa, wibaza niba akomoka ku isi, niba tukomoka ku kwezi, niba akomoka mu gishanga, niba akomoka he, bikakwibira. Buriya mu biryo abantu bajyaga bakunda kurya isogi n'isogo, ni ibintu byatumaga udashobora kugira ibyo bintu byo
hari umuntu wasigajwe inyuma n'amateka wabaga iwacu kera, tuba i Munyiginya ahantu bitaga kwa Masirambo nabo bitaga abatwa, ndabavuze abatwa se ntibabagaho. Nuko abatwa rero, ubu dufite abatwa babaga mu rugo, ise yitwaga Masirambo, yakundaga kuvuga ngo umugore we ngo aramukunda ngo arasura ntanutse. Ndaramutse pe munyitege. Numva umugore bakundaga kurya, nari mfite inka noneho bakakunda kuzahura ziri kumwe n'intama zabo, baraturagiriraga, noneho inka zanjye zakwahuka n'intama zabo zikamanukana, nuko bakarya intama bakagira n'urugimbu rw'intama, ariko umugore we akamenya ubwenge baba bariye bahamije, kuko bakundaga kurya inyama y'intama bayirisha ibijumba, noneho ibijumba kwa bitaza kumugaruka akajya afata n'isogi yashyize ku ruhande atamira. Noneho Masirambo, mbe mugore mwiza, urya inyama urya ibijumba urenzaho umushare w'isogi. Nuko n'umugore akamubwira, mu bwicariro hahumura. Ngo mu bwicariro guri ku kibuno, mu bwicariro hahumura unkunda, mu bwicariro hanuka unyirukana. Nuko ubwo hakaba hateretse n'urwagwa aho ngaho twicaye tubareba, ari abana beza. Malheureusement ibihe bitandukanye abantu, isogi zituma udashobora kusura ngo nutse. Absente rero ivura ibyo ngibyo, refraturance, inappétence, kutagira appétit gurye, asthénie, ahangaha ni ku bantu bafite umwuma, manque de tonus, ahangaha ni fatigue généralisée cyangwa fatigue permanente. Aba neurasthénique, abarwaye indwara zijyanye n'imitekerereze, les neurones, tout ça, et les convalescents, n'abarwaye umwuma. Ivura rero muri make atonie digestive, gastrite, spasme de l'estomac, troubles hépatiques, les flatulences, inappétence et l'asthénie chez les anémiques, les neurasthéniques et les convalescents, ndetse na anémie. Ikanakoreshwa rero mu kuvura rotari ku bakobwa batinze kujya mu mihango, na insuffisance menstruelle ndetse n'imihango idahagije, n'abagira périte blanche. Ivura ascaris za ozure, ivura na ténia, ivura na fièvre intermittente, umuriro ugenda ugaruka. Abashushanya bakunda no kuyikoresha kugira ngo bavanemo icyo bita le blanc de plombe, nicyo bita la cerise, koresheje akayiko hagati y'akayiko cyangwa tubiri twa V d'absinthe par jour. Kuri inappétence, mu kubura appétit, no kuri atonie digestive, donc manque de contraction de l'estomac, kurya ibiryo n'ibitambuke, ushobora gufata infusion isharira igizwe hagati ya garama 5 na 15 za absinthe muri litiro imwe y'amazi. Urabireka bikabira iminota 10. Iyi infusion ugomba kuyifata ari udutase 2 ku munsi, mbere cyangwa nyuma yo kurya. Sasa ahangaha ndamwumve neza, iyi aposinto cyangwa absinthe ufata hagati ya garama 5 cyangwa 15, kuki harimo iyi ntera. Umuntu ugifatwa n'indwara ntabwo anywa umuti doze ikomeye nk'iy'umuntu uyimaranye igihe, cyo ni kimwe. Ikindi hazamo l'âge, imyaka. Umwana mutoya ntabwo umuha doze nk'iy'umuntu mukuru. Nanone kandi umuntu ukuze cyane
umusaza cyangwa umukecuru ntabwo umuha doze nk'iy'umuntu w'umusore. Hanyuma icyenda ariko izi garama hagati ya garama 5 na 10 ntabwo ari zo uwo muntu ngo byumve neza, ahubwo nizo ushyira muri litiro y'amazi hama ukabishyushya. Nuko minota 10 ikaba iratunganye. Noneho akajya afata udutasi 2 ku munsi, ashobora gufata agatasi kamwe mbere yo kurya cyangwa se nyuma yo kurya. Ushobora gufata teinture ya absinthe ugafata ibitonyanga 20 mbere yo kurya, na teinture amère icharira hagati y'ibitonyanga 15 na 20 muri infusion ya menthe, ukavanga na menthe ukayishyushya menthe. Tuzari uburyo bwategura menthe, hanyuma noneho ukagira gute ugashyiramo ziragarama hagati ya 15 na 20 nako ibitonyanga hagati ya 15 na 20 muri menthe. None umuntu akabinywa 3 ku munsi. Ahangaha rero umuntu arakira bien. Kandi kantu uko ahangaha kwifata 3 ku munsi biba byiza kwifata uko nabibonye nk'iminota 30 mbere yo kurya, cyangwa se ukayifata iminota 30 nyuma yo kurya. Iyo ushaka kwivurisha ascaris, les oxyres ndetse na tenia, tenia murayizi mu Kinyarwanda, ngiye kubateresa se mwirwe mumeze nabi, nivuga mu Kinyarwanda ndayumvuze bo muri kawushije reka nivuge, yitwa igihuka, babyita ibihuka. Ushobora rero gufata uyu muti garama 2 cyangwa 3 z'agafu k'ibibabi bya absinthe. Ushobora ugafata na garama 2 z'agafu ka réglisse, ugafata na 0.50 grame, aha ni munsi ya garama 1, 1/2 cya garama iza poudre d'anis vert. Anis ni igiti dukoresha cyane, na tige d'anis turayikoresha na ibindi byose. Nuko hanyuma ukabifata iminsi 5. Ahangaha mwumve neza ushaka kuvura ascaris, oxyre na tenia, ibyo bihuka na ascaris n'inzoka zo mu nda ndende, ushobora gufata umuti ugizwe na garama hagati ya 2 n'3 za poudre z'agafu café d'absinthe k'ibibabi bya absinthe, garama 2 z'agafu ka réglisse na 1/2 cya garama by'agafu ka anis vert. Ukabifata iminsi 5, ubwo ukaba uvuye ibyo ndavuze haruguru. Ushobora no gufata ka tisane kajya gusa nk'icyatsi kagizwe na garama 20 z'ibibabi bya absinthe, washyize muri litiro y'amazi ukareka bikabira iminota 10. Iyi tizane ugomba kwifata ari akazuyazi kandi washyizemo n'akantu k'agasukari kugira ngo uyu muti utakwica. Abyiza mbwira abantu gushyiramo akayiko k'ubuki, hanyuma ugafata ikirahure mu gitondo na nimugoroba, akarahure ariko kajyangana n'ikirahure cyane nka 1/2 cy'ikirahure, faire à Bordeaux. Contre les flatulences rero hangaha ho urwanya iyo mihumeko y'imisuzi n'amangati na gastrique, ngima nasenjyange bwari byo bintu. Ushobora gufata agasashi, hari kashe absorbant ziba zigizwe na garama 6 z'ifu
iri tamisé, donc z'ivu plutôt, ivu rivuye mu bibabi bya apusinto. Ushobora gufata garama 6 z'ivu rya prele, ndetse ugafata n'ibitonyanga 3 by'umushongi cyangwa bya essence ya anis vert. Iyi melange ugomba kuyigabanyamo udusashe 20, hanyuma ukajya ufata agasashe kamwe uko ugiye kurya. Ahangahe mvuga agasashe muri ntuza, pardon, muri inzira yo kuvura bo bavuga un cachet, ariko buri ni akantu, ni ya poudre ufata ugakora akantu kangana santimetero 6 ugashyiramo agafu, ukagera ushyiramo garama zose nuko noneho ugagasashe ukakashyira hariya, hanyuma ziragute 3 za anis vert uzishyiramo ugiye kunywa, uzishyiramo nyuma, ariko izindi bwabashashe uba wagiye ubuvanga. Iyo udafite appétit cyangwa ufite atonie gastrique na type digestif yawe idakora neza, cyangwa ufite inzoka mu mara, lever intestinal, ushobora gufata 20. Noneho iyi ni ve ya apusinto igizwe na garama 30 zakozwe mu mitwe y'indabo za apusinto cyangwa se mu bibabi kuri litiro imwe ya vin blanc. Ahangaha bivuga iki rero? Iyi vin d'absinthe uzayifata igizwe na garama 30 zakozwe mu mitwe y'indabo cyangwa mu bibabi, uyivange muri litiro imwe ya vin blanc, ubireke bigende bimare iminsi 4 biri kumwe, ubone kuyungurura. Iyo ve, uwo muvinyo ugomba gufata ikirahure cyayo mbere yo kurya, niba ugira appétit nkeya. Ufata iyo ve mbere yo kurya ikirahure kimwe, cyangwa se niba ugira atonie digestive, hanyuma ugafata n'ikirahure kimwe nyuma yo kurya niba ugira digestion ikomeye, igifu kidasya neza. Hama ukajya unayifata mu gitondo niba ushaka kurwanya teniya. Icyo kirahure cy'iyo ve ya vin blanc wavanze na za garama 30 z'imitwe y'indabo cyangwa se y'ibibabi bya apusinto. Muri urwaye asteni n'imiriro idashira n'inzoka zo mu mara, ushobora gufata agafu ka apusinto kangana hagati ya garama 1 na garama 5 mu kintu icyo ari cyo cyose cy'amazi ushaka kurwanya umuriro. Ndetse ushobora no gufata hagati ya garama 1 cyangwa garama 2 ushaka kuvura asteni, ndetse hagati ya garama 4 na garama 10 ushaka kuvura inzoka zo mu mara. Ugashyira mu kintu cyo kunywa, ushobora gushyira mu cyayi, ushobora gushyira mu mazi, ushobora gushyira liquide iyo ari yo yose inyobwa, ifa kuba atari amata. Kuri atonie digestive na vin intestinal nanone ushobora gufata sirop d'absinthe, sirop ya apusinto igizwe na garama 150 z'imitwe y'indabo cyangwa z'ibibabi, ukazireka ukazibiza amasaha 5 muri litiro y'amazi abira cyane. Hanyuma rero urabibiza ku buryo hasigaramo 1/3 cy'ibyo washyizemo. Iyi ni siro yayo iba ikomeye. Hanyuma noneho rero uraza kunyuza mu kantu k'akaranje, kugira iranje ugomba iranje nziza, ukanyuzamo ugakamura, ugashyiramo garama 500 z'ubuki, garama 500 z'ubuki muri cya 1/3 cyasigaye cy'ibyo wari wakoze.
hanyuma rero ukongera ukabitogosa amaze gushyiramo ubuki ku buryo uza kugira umushongi urenduka bikagira icyo bita consistance de sirop. Ni ukuvuga ngo noneho byabaye bikeya birarenduka, urabikamuye noneho bikaza birenduka ubona bifashe. Icyo ugomba kwitondera, umushongi wa apusinto ni uburozi convulsivant, donc butera convulsion. Gukoresha apusinto nyinshi bishobora kugutera indwara yitwa absentisme. Iyi ndwara iza imeze gute? Ugira icyo bita affection gastrique, hépatique, rénale, convulsion, gusara, démence, hallucination no kubona ibidahari. Rero gufata umushongi wa absinto ushaka kwisindira ukabikora wanywa ukumva byasindisha ugatangira ukajya ubinywa, ubwo uba ugiye mu nzira yerekeza hariya 15 uzamuka Indera, bakajya kugutera za nshinge. Nutagira rero gufata uyu mushongi wa absinto ugatangira kuwunywa cyane, ushobora no kugira za trouble mentaux, ugatangira kujya utitira, ugatangira ukaba ikiremba n'ibindi. Absinto uyinywa cyane ishobora gutuma urwara n'igituntu. Irabujijwe ku bagore bonsa kuko ituma amashereka asa nk'asharira ku mwana. Irabujijwe no ku bantu bagira ibintu bya congestion cérébrale, abantu bagira irritation gastrique et intestinale, ndetse n'ahantu no mu gihe cya temperament bilieux cyangwa sanguin. Ikindi nanone kubera ko igira icyo bita tannin, ntabwo ijyana na za sel de fer, za zinc na plomb. Muri usage externe, absinto kwikoresha hanze ku mubiri, ntabwo mvuga imbere mu mubiri, uratwara imbere mu mubiri no tugiye inyuma. Ushobora kuyikoresha kugira ngo uvure ibyo bita les plaies atones, ibisebe biba byaranze gukira, za arosaze, ulcère, za dartre, aho wariwe n'ibikoko, ndetse no kuri za vers intestinaux chez les enfants, n'inzoka zo mu mara ku bana. Ariko ku barwayi za ulcère cyangwa se ibisebe byanze gukira, n'abari bese n'imibu n'ibiki byose n'ibindi bikoko biryana n'ibibugu n'ibiki, ushobora kuyuhagiza uwariwe ukoresheje icyo bita decoction. Ufashe poignée d'absinthe par litre d'eau, ni ukuvuga ushobora gufata ibi bibabi bikwiriye nko mu kiganza, hanyuma ukabishyira muri litiro y'amazi, hanyuma ukareka bikabira iminota 5, hanyuma ukaza kugira gute kubyuhagiza uwo muntu. Kuri vers intestinaux chez les enfants, ubwo nyine ku bana barwaye izo nzoka mu nda zanze gukira mu mara, ushobora gutogosa ibi absinto mu mata, ugashyiramo na twa tungurusumu tugera ngiye nkoresha nk'8, ugakoresha n'ibibabi byo bita tanezi, umuti bita tanezi. Hanyuma rero warangiza ukabikoresha nka cataplasme ku ntuza, ku nda y'umwana. Icyo kintu ukagishyira, kwitonda ntumwotse, ukabishyira ku nda y'umwana. Noneho rero za vers intestinaux zifite uko zihumurirwa imbere n'icyo kintu, zigatangira zigasohoka akabyituma. Ushobora no gukora za compresse ku nda,
ukoresheje amavuta ya absinto agizwe na garama 20 za absinto mu kirahure cy'amavuta, ukajya umusigaho, hanyuma ukajya ubisigaho ubishyiraho ukabirekeraho isaha imwe. Ukoze icyo bita bain marie tuzayiga. Iyi absinto rero nagira ngo mbabwire yuko inakoreshwa muri magie blanche mu kuvura, ariko ikanakoreshwa muri magie blanche mu koga, nako muri sorcellerie ni abaroga n'ibiki, ariko njyewe mvuze njyewe, ntabwo mvuze ko mwe mubyemere, njyewe nzi neza yuko umuntu ashobora gukora sorcellerie nopa kuko aroga, ahubwo arogora, ariko bisa nkaho nta kantu nabonye njyewe ntashimye, bisa nkaho bigezweho umuntu kumva yakubwira ngo moi je suis sorcier, je suis un sorcier. Un sorcier ubundi byaba kavuze ko uri umurozi, umuntu akishimira ko ngo ari un sorcier, kuko utavuga ko uri un mage, donc ukora magie blanche, ukavuga ngo je suis un sorcier. Ahangaho abakubwiye ko aravura, ariko iyo bibaye ngombwa aranaroga. Un sorcier alors ahangaho abakora magie blanche, ariko we yerekeza cyane muri akenshi we yerekeza muri magie noire, akajya muri za necromancy. Ibi ngibi narabigize pe, singiye kubabeshya, ariko hariho ibintu ujyamo ugasanga wagiye kwiyangiza kurusha kwiyubaka. Urugero, usibye ka zimwe na zimwe, ikintu cyo kujya kuvugana n'umupfu, kuvugisha umupfu kugira ngo uvure umuntu muzima, kandi hari izindi nzira ushobora gukoresha muri magie blanche wa muntu agakira, uba ufite ibintu bigukurura bikujyana muri za bya bintu biri mortuaire bitari byiza, kujya gutaburura umuntu bahambye, umurambo we ukawuvugisha, kuvugisha barawuvugisha, ntabwo bikomeye umurambo barawuvugisha, donc kugenda bakajya kumva uba ufite amagambo ugomba kuvuga, ukaryama werekeye, ni ukuvuga umusaraba aho uri, uryama werekeye umusaraba, uryamiye urubavu rw'ibumoso, ukagira amagambo uvuga, ukaryama iruhande rw'imva isaa 6 z'ijoro. Namwe munyumvire kabisa. Hanyuma ukavuga ayo magambo, ukayavuga directement, imva igafunguka n'ubutaka bukigirayo, hanyuma wa murambo ukaza aho ngaho. Hari produit uba ufite ugashyira muri wa murambo, wamara kuzishyiramo ukawuvugisha, ukavuga, ukawubaza ibyo ushaka kuwubaza byose. Ahangaha nk'iyo umuntu yishwe n'umuntu, ariko mukaba mwarasanze yapfuye, ariko adashobora kubabwira, akaba yarapfuye adashoboye kubabwira uwamwishe, hari abajya gushaka necroma. Njyewe sinshobora kubikora, mbisubiyemo sinshobora. Hanyuma uwo munecroma akaza, nubwo nzi kubikora ariko sindabikora, akabavugisha wa murambo, akawubaza ati amasaha yawe ya nyuma byagenze bite. Ibyo nibyo byakozwe, kandi mwe murabisoma, ubwo mwamvumye mwagize mute, kandi nibyo byakozwe kuri wa mushitsikazi igihe Sawuli yajyaga gushikisha, bakamuhamagarira Samweli akaza akamubwira ngo unkanguriye iki. Hanyuma Samweli akanamuhandurira ko ari bupfe we, ko Sawuli ari bupfe n'umuhungu we Yonatani, ko bari bugwe ku rugamba. Muri Bibiliya murabisoma mukumva nta kibazo, ariko ubu ngubu ubwo mbivuze, ubu mubaye abatagatifu bakaze mucira urubanza, no njye ntabyo nkora. Ariko se ababikoze muri Bibiliya mwabivuze iki? Pensez-y. Sinzi ahantu najyaga mbona akabari kitwa ngo Pensez-y. Noneho wa muntu iyo yishwe mukayoberwa abamwishe kandi mukeneye kubamenya, uramuzamura, yamara kuhagera hari ibyo umusiga,
ugakiriya un artifact donc bamara kubimusiga, ugomba kuba uri arekute cyane, ugomba kuba wahawe uburenganzira ni daimoni nkuru irinda imva zose zibaho, hanyuma ikaguha uburenganzira bwo kuvugana n'abadaimoni 4 barinda imva, barinda irimbi ugiyeho. Hari umudaimoni mukuru urinda amarimbi yose n'imva zose, naramuvuze muri bya biganiro. Hanyuma aguha uburenganzira bwo kuza kuvugisha abadaimoni barinze irimbi ugiyeho, niba ugiye kurimbi rya Rusoro cyangwa iryo mu Bugarama cyangwa irya Hehe. Hanyuma ubu iyo hageze uvugisha abadaimoni ukababwira ko uje ufite n'uburenganzira bwa ya daimoni nkuru irinda amarimbi aho ava akagera kuva igihe umuntu yatangiriye gupfa kugeza uwo munsi. Ya daimoni akakubaza icyo ushaka, ukavuga uti ndashaka umuntu mufite nkombe za chambre ndashaka umuntu mufite witwa kanaka, ahita akubwira ngo dore imva yingiri iri hariya, urashaka gukora iki? Ndashaka kumuvugisha. Urabizi se uko avugishwa? Urabizi? Warabyize? Ndabizi. Urabikoze ubizi ubishaka, ntabwo byakugiraho ingaruka? Oya, ndabizi nzi kubikora. Okay, noneho genda ujye hariya, tuguhaye kuva izi saha kugera isaa 9 uvuye hano. Uko ugomba kubigenza numara kumuvugisha urabizi? Sawa. Ni ukuvuga ngo wa muntu uragenda, wa mubiri ukavanayo, akava mu mva akaryama hejuru, ukamubaza icyamwishe, ukamubaza uti byagenze bitakakubwira ati burya mvuye mu rugo ndagiye mpura na kanaka, turagenda ampa inzoga ndasinzira nongera kwicura, ati kigaragara bari makire n'ikinini caps, hama nongera kwicura nda ahantu runaka, barankora barankubita bangira gute, bakajya bamubita mu nda bagira gute, ibintu byose. Ati burya mubona bababwiye ko nishwe n'impanuka siko byagenze, burya banshyize mu muhanda ndi umurambo bancishaho imodoka, ariko wanyishe ni kanaka. Ugasanga abo nabari bagize umuhango bayoboye ikiriyo. Nziko mufite amatwi nuko. Hanyuma rero aho ngaho iyo umaze kuvugana n'uwo murambo nibwo usukaho peteroli. Wamara kusukaho peteroli nyine urawumanura nanone ukasukaho peteroli, ugahita ubutwika n'itegeko, uhita ubutwika. Ikindi bigira igihe runaka bigomba gukorwamo, iyo icyo gihe cyarenze birakomera kuko bikorerwa ku rwego ruri spirituel rwo hejuru. Ahangaha niho nashaka kubabwira yuko gukora magie blanche birahagije. Kumenya magie noire ni byiza kugira ngo ujye umenya kurwana n'abarozi, ariko ntuyikore kuko iyo uyikoze rwose uba mubi pe, uba mubi. Ntabwo umenya igihe wahindukiye umuntu atangira kukubwira dore uri yaranyibye, ukumva urashaka kumuhorera, ukigira umuntu ushinzwe ubutabera utashinzwe n'uhoraho, donc ubaye mubi pe. Rero moi je n'aime pas la magie noire, non, et je n'en fais pas. Nubwo nabyize igihe kirekire ariko ntabwo nyikora. Kubyiga ni byiza kuko bituma umenya uko uvura abarozwe nabo ba magicien, ba magie noire cyangwa les mages noirs, abakora left hand magic, magie y'ikiganza cy'ibumoso. Ariko ntabwo ari byiza, ntukajye munabyigisha abantu babizi, ni bibi, bigira n'ingaruka ku muryango. Iyo ubikoze bisaba ko hariho n'umwana wawe uzabikurikiza akabikora, ugasanga muri magie na sorcellerie. Rero iki giti kirakoreshwa, ni igiti cya jade masculine, planete yacyo ni Mars, element yacyo ni feu. Ubu iyo mvuga gutya munyumve neza, jade masculine ni iki giti, planete yacyo ni Mars. Abantu bose bafite planete Mars bagira correspondance n'iki giti. Abo ngabo kandi element yabo ni umuriro nabo. Umumaje rero agira abazi imyuka ikorana n'iki giti.
cyangwa deité. Deité ni Iris, Diana na Artemis. Hari indirimbo uririmba zirimo Iris, Diana cyangwa Artemis iyo urimo usarura, iyo urimo guhamura, noneho uwo mwuka ukaza kuri cya giti ukagira imbaraga cyane. Ahangaha uba ushaka kukirogoza, munyumve neza. Ni ukuvuga ngo iyi myuka iyo uyihamagaye iza muri cya giti, wa muntu wamuha uwo muti, wa mwuka ukirukana umurimo, wa muti wamushiramo na wa mwuka ukaburagiye kandi ntumugumemo kandi agakira. Propriété magique rero, absinthe barayitwika nk'ububani kugira ngo ubashe kudevelopa icyo bita pouvoir psychique, imbaraga z'imitekerereze zo hejuru cyane, ndetse ushobora no kuyitwaza nabwo ushaka kugera kuri icyo ngicyo, kuzamura imitekerereze yawe. Iyo ugiye uyambaye irinda abakoroka ensorcellement, ariko ikanarinda kuribwa n'inzoka zo mu mazi. Muri tradition za kera, abakera cyane bajyaga bavuga yuko iyo wayinyweyeho cyangwa se unayifite ikurinda kurogwa bakoresheje agati bita siguiye, cyangwa se bagakorwa bakoresheje ibyo bita ibyobo by'uburozi, les champignons vénéneux. Ariko njyewe nakugira inama yo kudakoresha iyo propriété, ntabwo ari byiza. Urugero, ufite nk'iyi ngiyi, ufite iyi absinthe muri poudre, ukagashyira mu kantu k'agashashi gatoya ukakazingira kuri televiseri y'imodoka, uba wizeye yuko nta kintu kijyanye n'impanuka uza guhura nacyo. Ariko ntabwo wagenda nabi ngo uvuge ngo ntabwo ndi bugonge, aho ngaho tu te trompes, tu te gourres. Genda neza bisanzwe, ariko ahantu uzi hari imihanda mibi, hari ibihanamanga, imodoka ishobora guhanuka cyangwa ibiki, ahangaha ibikurinda gute rero? Ndayamusobanura akakantu mukumve neza. Iyi absinthe tubonye yuko ifasha mu kudevelopa cyo bita pouvoir psychique, ni ukuvuga ngo imbaraga z'imitekerereze irazongera cyane. Sasa iyo ugeze nk'ahantu utwaye imodoka, ahantu imodoka ishobora kunyerera igahita itemba uhabona mbere, ukaba wahahunga. Ahantu uri bugere imbere ukaba wahahurira n'imodoka, mwacakirana umwe byanze bikunze agahanuka, urahabona ukavuza ihoni, ukumva undi nawe ahise avuza ihoni, mukamenya ko muhahuriye wowe ugahagarara. Donc imitekerereze yawe ni uko nguko iba yazamuwe kubera ya poudre ufite hafi yawe, hanyuma noneho ukabasha kubona imbere neza, ukabasha kubona igishobora kugira. Mu gihe undi aza akahaca yizeye afite imodoka uturuka hariya, njye mfite priorité, cyangwa muba wibeshya, hakaza wasaze wasizoye agakubitamo gatembo kagiriya ngo wari ufite priorité, ugapfa uvuga ngo wari ufite priorité se namna gani? Mama nagaye kwasa se. Absinthe rero inakoreshwa muri za infusion d'amour, mu bashaka kugarura urukundo rw'umugabo, urukundo rw'umugore. Ni akantu bajyaga bita liqueur d'absinthe, yabaga ikaze cyane, wahaga umuntu urukundo rukagaruka, ariko muri za infusion d'amour. Iyi liqueur d'absinthe rero yo kuyinywa iri addictive cyane. Umuntu iyo ayinyweye aba yumva nta kindi yanywa, kubera ko mu kuyinywa, urugero, ibintu by'inzoka mu nda birashira, imitekerereze yawe ikazamuka, uko uyinyweye ukumva uri hayi, ukumva urakomeye cyane, noneho ugatangira kugira icyo bita dépendance à l'absinthe. Donc ugasigara igutegeka, warabaye igishushumbwe, ikaguhindukira ikiyobyabwenge. Niyo mpamvu yabujijwe gukoreshwa
mu bihugu byinshi. Nanone ku bakobwa n'abagore badafite inshuti, hari uburyo nakubwira wayikoresha, ukajya ushyira munsi y'uburiri ukabona umukunzi vuba, ndetse mushobora no kubana, akaza wenda ari inshuti muzajya mukora gahunda zanyu, ariko bikarangira abaye n'umugabo wawe. Kuko ntabwo ari byiza ko umugore aba wenyine, burya ni umwaka uvanze n'itaka n'ibintu bibi. Umugore kuba wenyine ni bibi pe. Gusa nanone guhura n'impimbi nabyo birutwa no kuba wenyine, ariko hari uko wabikora kandi bikaba byiza, nuko ukabana n'umuntu. Absinthe nanone njye nyikoresha no kugira ngo nk'imyuka yihaye kunanirana nyishobore. Hari umwuka uba uri mu muntu wihaye kunanirana, umaze igihe umuvura umwuka ukanga kugenda. Icyo gihe biba ngombwa ko uyifata ukayitwika, wa mwuka ukagenda. Icyo gihe rero uyivanga na bois de santal, wabivanga hanyuma ya myuka ikanukirwa ikagenda. Icyayi cya mukaru kiramubona, iyo kivanze n'amavuta ya absinthe bishobora gukoreshwa muri rituel, mu gihe ushaka gukora voyage astro, ushaka kuva mu mubiri ukajya gutembera, cyangwa se ushaka kujya muri za état de trance. Aha naho ndagira icyo mavugaho. Muri magie blanche hari igihe biba ngombwa yuko ujya en trance kugira ngo ubashe kumva ikintu. Donc ni ukujya nko mu bintu bimeze nka kwa kundi mubona bajya mu mwuka, aba bari abarokore, ukabona mwavuga ibintu yatwaye arimo akigaragura akagira gute, nuko aba ari en trance. Rero hari igihe uba ukeneye kujya muri état de trance kugira ngo ubashe kumva ibintu, ubashe kumenya ibintu biri hariya hakurya, cyangwa ushaka gukora voyage astral, kuva mu mubiri ukagenda, urayikoresha iyo wayivanze n'icyayi. Hanyuma absinthe nanone ituma umenya amayobera ahishe, cyane cyane aba ayangaya aba ku ruhande rw'ukwezi ruhishe. Buriya ukwezi gufite uruhande iteka duhora tubona. Kuva aho twigiye kubona ukwezi hari urundi ruhande tutarabona na rimwe. Iyo côté sombre de la lune ibaho amayobera akomeye cyane anakoreshwa muri magie, ndetse n'ibirimwa byinshi bikomeye. Ahangaha rero iyo uzi gukoresha iyi absinthe umenya ngo ni bande bahari, ni kuki bari inyuma, ni kuki aba bazungu batubeshya ngo bajyayo ngo barahageze n'ibiki, kuki bagenda bakagira ahantu bagarukira. Hanyuma akandi kantu navuga ko banekroma, umuntu ugiye gushika uwapfuye afata poudre ya absinthe cyangwa se n'ibindi akabitwikira kumva y'uwapfuye. Hanyuma rero roho z'abapfuye zikabyuka zikavuga. Barabikora. Umuntu uzi gushika w'umuhanga ntago azirirwa ajya ku irimbi, ashushanya imva ya wa muntu, agashyiraho n'izina rye n'igihe yapfiriye n'igihe yavukiye, hanyuma agakereya yamva iwe mu rugo, agafata ya absinthe akayitwikira kuri iyo mva yashushanyije iwe mu rugo. Yarangiza ya myuka igahita isohokera aho ngaho nk'aho wa wundi yagiye ku irimbi. Akaba yabikora no ku manywa na ryaratiriwe jyayo ninjoro mu gicuku, atagiye gusaba impushya na abadayimoni n'ibiki, kuko nibo barinda. Hari abadayimoni baba barinze aho ngaho, hari n'imyuka irinda aho ngaho itari abadayimoni, les gardiens. Hari byinshi abantu tutamenye, hari byinshi abantu tutamenya, cyane cyane ko ariko duca imanza mu buryo bukomeye, tugenda nabi mu by'ukuri pe, tugenda nabi.
hanyuma hari icyatsi bita egremoine, mu kilatini cyitwa Agrimonia hepatoria, kiri muri famille ya Rosaceae, donc cy'amaroza, kiri Rosaceae. Description egremoine. Egremoine ni plante vivace, kinakura neza, kigera metero 1.20 z'uburebure. Umubyimba wacyo ujya gutukura, uriho n'ibintu bijya kumera nk'utubuye cyangwa se nk'ibibyimba, n'ibibabi biri pene, donc birimo utuntu tw'uturongo. Igenda yariterena foliole 3 cyangwa 4 zisa nk'iz'utuntu tw'inyo dushinyitse kandi tunanutse, n'utu épices de fleurs tw'umuhondo tugira petales zigera kuri 5 ziri dispose en grappe kandi zizamutse ku mubyimba. Propriété médicinale, egremoine hakoreshwa ibibabi ndetse n'indabo zayo. Muri usage interne, egremoine ikoreshwa mu kuvura diarrhée, za macinya, hémoptysie, colique néphrétique, lysiase rénale, albuminurie, perte blanche, diabète, hépatisme, obésité na asthme. Muri byose wakoresha teinture ya egremoine ukoresheje ibitonyanga 20 inshuro 2 ku munsi. Iyo ufite incontinence urinaire na perte blanche cyangwa diarrhée, lysiase rénale na glycosurie, ushobora gufata infusion ya garama 30, kuva kuri garama 30 kujya kuri garama 50 za egremoine, ukazishyira muri litiro y'amazi. Hama iyo infusion ukajya uyifata ari udutase 3 ku munsi, kamwe mu gitondo, akandi saa sita, n'akandi nimugoroba, ariko hagati mu kurya. Haba mu gitondo urimo kunywa icyayi n'umugati, ugafatamo hagati, ugeze hagati agatasi kamwe, saa sita agatasi, hagati entre les repas na nimugoroba. Iyo urwaye hémoptysie ni tuberculose cyangwa hématémèse, ushobora gufata infusion igizwe na garama hagati ya garama 10 na garama 12 zakozwe mu bibabi, ukashyira muri 1/2 cya litiro y'amazi, kandi ukabinywa nk'icyayi. Iyo infusion nanone ushobora kuyikoresha wumva ugiye kurwara angine, ukayikoresha comme traitement de fond kugira ngo bivite angine. Maze kunywa wenda nk'ibintu bikonje bibagiye ko bigutera angine, hita ukoresha iyo infusion nk'icyayi, ubwo angine mwirirwe muramuke murabeho. Muri usage externe, egremoine uyikoresha uvura angine, stomatite, afte, ndetse n'ibisebe byajemo amashyira n'ibitarimo amashyira, za plaie atone, entorocese na contusion. Aho hose rero, haba ku bisebe byajemo amashyira ndetse na za angine, nko kuri angine ubikoresha muri gargarisme, kwa kundi woza mu kanwa warangiza ugafata iyo infusion ugashyira hano mu ijosi gutya nk'ugiye kumira, ukagira bikajya bigira mu ijosi, ukigaragariza gargarize, cyangwa se ukabikoresha nko muri compresse en decoction igizwe na poignée 3 za egremoine muri litiro y'amazi, ukayibiza iminota 3 yashira biri kubira, ukayikoresha. Iyo decoction ushobora kuyikoresha muri injection vaginale, kwina, kugira ngo uvure les pertes blanches. Abagore bazana bya bintu by'imyanda by'umweru bibajena cyane, ari mu gihe biza binanuka.
hama ushobora no gukoresha compresse y'iyo decoction ahantu umuntu yatsikiye cyangwa se habyimbye nyine, ukabikoresha ariko bishyushye, hama ugashyiraho birakira. Kuri iriseri zo ku maguru no ku bisebe byajeho amashyira, ufata iyo infection ukayogesha ariko iri akazuyazi, hanyuma ugakora pansoma cyangwa se igipfuko, washyizeho 20 constitué de 200 grammes de gremone. Aha uba uzi gukora iyi 20 igizwe na garama 200 za gremone yumye, uba wabijije iminota 5, hanyuma ikaba infuse isaha yose muri litre ya vin rouge, ukayivanga na vin rouge bikamara isaha, hama ukaza kuyikoresha hahandi, ukayipfukisha, ukayishyira ku cya gipfuko ugapfuka. Iyo ugize nefrite cyangwa migraine cyangwa se na préatone, ushobora gukoresha ibibabi byayo nka cataplasme. Muri magie na sorcellerie, iki giti ni jari masculine, gikoresha planete ya Jupiter, niyo bikorana. Element ni air, abafite element ya air murakorana nacyo. Ama deité yayo ni Morphée na Odin. Propriété magique ni gremone, udushashi twayo cyangwa se nayo ubwayo ikoreshwa muri rituel de protection, ariko yirukana imbaraga mbi ndetse n'imyuka mibi. Irinda l'héritain, abadayimoni, ndetse irinda n'uburozi. Ikindi nanone inakoreshwa cyane mu kohereza ibyo warozwe bigasubira kuba byohereje, cyane cyane urugero ahangaha abakora nka magie noire bakunda kuyikoresha. Umuntu akaza akakubwira ati ndogera kanaka, akamufata akamuroga, yamuroga undi nawe akagenda agakoresha gremone akabisubiza hahandi, yabisubizayo wa wundi babishubijeho wa kabiri unarengana nawe bakongera bakabimugarurira bakoresheje gremone, undi nawe agakoresha gremone nawe akongera akabigarura, kugeza uko umwe azamenya ubwenge akagira icyo akoresha ku byo kimuproteja mu buryo runaka. Ahangaha hashobora no gukoresha absinthe cyangwa absinto. Iyo ugiye kuryama ugafata gremone ukayishyira munsi y'umutwe aho uryamiye, bituma usinzira cyane, ariko nanone ntuzayikoreshe mu gihe ukunda kubura ibitotsi, kuko iyo ukunda kubura ibitotsi ukayishyiraho ntabwo uri bubyuke batayikuvanye munsi, urasinzira pa minsi bire bayimara. Ni ukuvuga rero ahangaha mwumve neza, niba uzi ko usanzwe ugira ibitotsi ariko ukaba ushaka gusinzira ibitotsi bifatika, ariko usanzwe ubigira, urayishyira munsi y'umutwe usinzire cyane. Niba ari amasaha 3 urasinzira kandi uze kwikangura, ariko urasinzira cyane umere nk'umuntu usinzira iminsi 2. Ariko kuri wa muntu usanzwe abura ibitotsi, iyo ayifashe akayishyira munsi y'umutwe we ntabwo abasha gukanguka, arasinzira paka ari uko bayimukuye munsi y'umutwe. Ikindi, iyi gremone hari uburyo genzi neza uyikoresha kugira ngo umenye ahantu hari abarozi. Ushobora kuyifata ari akantu k'agafu ukagakoramo wifite nko mu mufuka ari agafu, hama ugasohoza umuntu. Iyo ari umurozi ahita ashya cyangwa se arikanga, ukabona akavuga ngo koko waramuriye, cyangwa ukumva ngo umugongo uramfashe, ngo shoje umuntu ngo umugongo uramfata, cyangwa icyo ukamenya ko ari umurozi. Wasuhuza n'undi ukongera ugakora umufuka ugasuhuza undi, gutyo, cyangwa ifite hagati y'intoki. Abarozi urabamenya, ingegera zikajya hariya. Imana imbabarire. Uhoraho Mana, abarozi ubahe umugisha ariko ubaturinde. Aha,
rero ahangaha mbabwiye ibyatsi bibiri gusa. Ndagira ngo mbasabe rero ku abankurikira kuri YouTube hakurya y'ubuzima, ndagira ngo mbasabe niba mwumva aya masomo atagenda atari sawa, mwihorere mbyimenyere, hanyuma mujye muza kuma mufite n'amafaranga wenda babona mumbwire dukorera ibi mu gihe mwakabashije kubyikorera. Njye simba shaka yuko muza mumbwira ngo nkorera ibi dore amafaranga. Okay, iyo urwaje bifatika ndabikora, ariko nifuza ko mwajya mubyikorera, ntimujye mwishyura abantu kuko hari abo muzajya mwishyura abayabarye. Hari naho ubona ukabona umuntu agomba kuvurwa kuko ageze kure, nyine ukamuvura n'ibikindi biki, ariko njyewe mbibabwira kugira ngo mubyimenyere, mube mwashaka ibyo biti. Nk'iyi egremoine ufashira ijambo agrimonia hepatoria ukaryandika, uhita ubona icyo giti uko giteye. Hari n'igihe usanga ukizi ukajya kugishaka ukakurikiza amabwiriza, cyangwa ukampamagara nkakubwira uko ugikoresha nkagutabara, namwe mugakora ubushakashatsi, ejo mukabihinga mukabigira mu rugo bikajya bibafasha. Ahangaha rero tuzakurikizaho kureba tuzakurikizaho se yo noneho nituyigeraho bavandimwe, tungurusumu murajya kuzigura murazimarayo. Gusa hari defo nabonye abanyarwanda dufite, natangiye kwigisha mvuga nk'iby'umunyu, umunyu sel de mer, aho bawugurisha hose bahita bawuzamura. Aho waguraga 1400, 1900 cyangwa 2000 bawugeza kuri 4. Ibintu byose nagiye nigishaho muri za supermarket bagiye babita babizamura igiciro. Abanyarwanda dufite umuco wo ko babarusahurira mu nduru, ntabwo mukwiye kumera gutyo ngo muzunge bene wanyu, nkaho mwakawushatse ari mwinshi mukawugurisha makeya mugafasha bene wanyu gukira, murashyira mu mufuka ariko murashyiramo ibyo muzahubuzwamo ejo bundi. Ntabwo mukwiye gukora ibyo ngibyo, ntukabe abo profiteri ngo no, ibyo sa je n'admets pas, ntabwo ari byo. Ikindi nkuko nabibabwiye ubushize, muri iyi minsi ngiye gufungura ka shop mu mujyi cyangwa Nyamirambo, aho nzajya mbaha buji ziri chargé, très bien chargé. Nzajya mbaha n'ububani, nzajya mbaha n'ibiki nyabashinguzemo amafaranga ariko makeya, ntabwo nzajya nkabya, ariko muzajya muyampa mwishimye kuko nzajya mbaha buji zimeze neza, mbabwire nuko muzikoresha maze noneho ndebe. Ndabibabwiye ngiye kuyabashinguzamo. Abana buhoraho Uwiteka abahe umugisha, abarinde Uwiteka abahe umugisha, abamurikishije mu maso he abagirire neza, uhoraho abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Bana b'umubi Uwiteka abaturinde kandi abahe umugisha.